Nu, mutima mukambira ngo se genda undi ngo ntugende undi ngo genda ariko ndavuga ni kuko nk'umuntu dukorana ndeka ngende nta kibazo ndebe ibintu bankoreye mana ndebe ibintu bankoreye n'umugambere umuntu muse nge n'ubwame nanaho ibaze nari nanatanga nagatangaye nzovuna nanoheri nagatangaye ubundi bari abantu n'abantu bibi Usen dishuri cyano kuri telefone mfite uri mfana reka mpamagare kirya kigori ngo niwe reka mpamagare no kuri kima Yararishyura wirira ariko Ndabyiboneresha Rona wabura uko bigenza Ishyura Mpamagare arame mukiye ma uko ko ngiye gusebera ahantu nye ahantu ngeze bwa mbere ko Nanzovu umuntu w'umusaza Ai care îți urăcuri a onco iar abba băieți. Noi. Apa singura urmă să ceva mugure. Uri. Uşa de când un gira noi bine nu mugure. Ibi nu mugure we nanzo. Uri. Mugabi gori jimi. Mugabi gori jimi. Mugabi gori jimi. Mugabi Muri ibigori umva reka nkubwire nuba nibintu nkoreye nuba nibintu ibintu munkoreye ni mubibona ufite amafaranga nagusigarane uhonda gukonda cyangwa telefone yako uko bimeze gusa itubije byo kunywa Nako gasaza nako karesha nifuni ivuye umva nzovu wowe wowe ibintu nzagukorera wowe ibintu nzagukorera Genda wa chimara we Ore pasiteri wa fake Umva nta kintu ndi buje na telefone yanjye ndi buyitange hano nta kibazo ndi bugire ariko ndi munsi Ugomba kujya kurogana n'ingone Uwaruzi kora by'ibyacu rero ukagenda gucyo yifofuri Shasa Andekane namwe mwabimara mwe muretse Uretse ari je nanjye ariko nzabibishura mwana Umva hari je nzabibishura ibingibi ni ibintu byoroshye mwa ibingibi Bajya kurya kujamamo ingangamerwa tuyibomo Kona mwabiryaga nk'aba kumbe mwari mufite gahunda sha ya sha nagatangaye no hari yasohokanye umuntu koko Genda urana sashe toka Ya sha nagatangaye mwasohokanye umuntu koko mufite iki se mwa Banzanire fakture ndeba ariko ibintu bakoze barampemukiye ariko ntabwo reka nkubwire nanje ibintu nzabakorera bahimye uzi kurunguruka barungurutse uzi kureba ese nubwa mbere musohokanye wende ukaba ubundi Noeli Noeli akunda kunzanirira ibintu byo by'imikino uyu mukino ariko agiye ashoyemo nzamwemeza buretse we na nzovu ubundi nzovu yahoraga ari ikigabo ari umugabo mwiza ari cyana cyiza ariko nzovu yamwikishijemo imico Imico mibi burano yaragira imico mibi. Yego. Nubwo ngo Noeli yashutse nzovu. Yamushutse. Buraba rero tenye na gahunda. Ko nzovu yavuga gati sinyishyu. Yabivuze na kare. Ariko nge mukunza nawe yambye Noeli ati ndi kumwe na nzovu turashaka kukugurira kantu. Yego. Umuceri. Umuceri. Uretse.
uzabishira gute wowe byihorere si byatangiye se ibihumbi nibaza nibirenga nk'icumi cyangwa 15 ariko nifite bitatu na telefone burya ndayisika cyangwa nimba bishoboka ngurize ngiye ningera mu rugo ndagusubiza nkugurize iki kuko nariyeho se oya umbabarire ungurize oya amafaranga banje kubivuga cyane none se biragenda gute mwana ko na telefone yange ndayisiga se ngo nyine nukugusigara ari ukundi se niko mbishe bakubwiye uri hangara mansigane se barankoze iki urasiga telefone da cabantu nabagome kuri izi ngo urabizi sinkwa naje muntu cyo ni cyane sha na abana babi ngewe sha iyo mbimenya nta nubwo mba nabitabye ariko buriye kuri ano heri na kiriya kigoryi ma kutabafata nk'abandi baho wenda baraguye mu cyari ariko nawe ntuntu ntuzabishyura ese icyo nakorera ngiye ukagikora safi abyihore reka turebe ihangane hano reka bazane fagitire turebe ukuntu bimeze basi tubandore nese ubu warira gutse cyangwa tugasiga ku muhanda ariko uzi gusebera ahantu nka umuntu abantu banini babazi ngo dufite amafaranga ugasebera ahantu nkaka nta noheri nzamukorera we na nzo nzabakorera ibintu ma reka tuzane fagitire mana ejo bundi naragembagurira burushete ningeze ngenda nazishyuye sinabaguriye burushete n'amafiriti bakabirya boka ry'umuriro none banzanye mu muceri bagiye batanye ijuri buretse yangane nta kibazo nta kibazo kuko turiye kubona ubufatire ngana kuva nakabaho n'ubwa mbere nsebye n'ubwa mbere nsebye ariko ntacyo ese koko ubundi muri inshuti ntabwo turakorana dukorana ibiganiro none se urana ari mu bushuti buye urabona ari mu bushuti buye umuntu nkoreye ibintu abantu bankoreye ibintu nk'ibi nka nzovu afite imyaka muri 50 yakagombye kunkorera ubugome nk'ubu ni mukuru nzovu ubu se reba noheri noheri we afite nka 25 ubu se bakagombye kunkorera ubugome nk'ubu ngubu ariko nawe uzabishyura uzi njye none ibintu nzabakorera nzafata urugendo njye mbabwire ni nimuze tujye mu Ruhengeri abona na fagitire hano yatinze noneho ni no kubajyana noneho ngewe reka mbyihore reka mbihore ke bataza no kureba ikiganiro bakaza kubibona ibyo nzabakorera n'Imana ibizi nzafungiye kugira inama yawe ushobora kuba nziza ku ruhande rwawe cyangwa se ikaba si ibyo ufite amahirwe abiri cyangwa hari ukwishyura amafaranga irya kabiri nawe hari ukubayo bano bantu senge nabayoba we ntibankurikira ntabwo akuzi ko ari byo bahita bamfata mwana ntibari bumfata kuki utakijyana kuri telefone ikibazo nuko ntarengi gasigaye bahita bahita genda gake gake urandebera noneho nazo yatuma tujye kuri tuwarenge genda gake gake noneho nibakubana niba nzira ngiye Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.